Saa 9:40 ndetse n'amasegonda 16 nibwo umugabo bita Sindi n'uwitwa Didasi batangiye gusonga ubugari. Abo bagabo ngo kuva mu gitondo bari biriwe batarajya, aho basongaga ubugari bafite umujinya mwinshi cyane, bafite ameru, dore yuko bari bateye ikibata, bari bafite ameru menshi cyane. Twaganije umwe muri abo bagabo bari bari gucumba. Ese nkawe Sindi, ko mbona muri gucumba buno bugari mufite murari cyane, byaba byagenze gute? Impamvu turi gusonga ubugari kugira ngo tuburye, inzara yari danger. Urabona gusonga bisaba imbaraga nyinshi cyane. Ngo uwo nguwo muri kumva ngo ni Sindi, dore ko we yari afite inzara irenze ya Didasi. Ese nkawe Didasi, ni iki wagaragariza rediyo Abashonji, ko mbona uri gusonga ubugari cyane? Abasuraga kuri uwo musozi bari bari gucumbaho bo bari bafite ameru menshi cyane. Twagerageje kuganira uwitwa Sindi, tugize ngo tuganirize Didasi, hari ubugari bwari bwamucitse bwaguye hasi, dore ko we yagize n'umujinya w'inzara yari afite, akabutora akabutera umwe mu banyamakuru, ari we mubona wambara ipantaro yamunaniye kuyitwara, akaba ayitwara mu maboko. Sindi we yari afite ibyishimo cyane, dore ko ngo n'inyama zabo bari batetse zari zahiye. Ariko twagerageje kuba twaganiza uwitwa Adidasi. Ese Adidasi, ko nagize ngo nkubaze impamvu muri gucumba ubugari mufite inzara nyinshi ukabuntera, waba wabitewe n'iki? Nabonye muri kutwegera cyane, ngira ngo muje kudusaba tutaratangira kurya duhaga. Ngo uwo nguwo muri kumva yari Adidasi, ngo dore ko bari bafite n'umukobwa ngo bajya bita Keremase, muzi ku izina rya Samira. Ese nkawe Keremase, ariwe bahimba Samira, kuki aba bagabo aribo bahisemo kwicumbira? Wowe waba wabitekerejeho iki? Wagira icyo watuganiriza? Nta mbaraga nabona zasonga buriya bugari bungana kuriya. Ngo uwo Samira mwumva we ngo yari afite akajwi gacaye cyane, ngo arimo avuga ati ngo nanjye ngo byantangaje cyane, ngo we ngo dore yuko nta ngufu nyinshi yari afite zo kuba yacumba ubugari, kandi aba bagabo ngo dore uko umwe muri bo ajya ajya nyamaha n'igice. Buriya bugari murimo mubona ni nyamaha eshatu baba bacumbye, kandi baraburya ari abantu babiri, ngo dore yuko umwe arajya nyamaha n'igice, undi akajya nyamaha n'igice, bugahinduka nyamaha eshatu bombi. Ngo dore ko hano bari kurya inyama, bagiye kurya nyamaha eshatu ari abagabo babiri n'ibiro 2 by'inyama, kuko bari baguze ikibata cya 14,000. Ubwo bamaraga kukibaga ngo bagipimye, badusobanurira yuko cyapimye ibiro 2. Aba bagabo dusanzwe tubazi ko ari abantu b'imirire, dore ko turi kubona barangije gucumba. Mureke dutegereze turebe mu kurya kwabo, iyo nkuru nayo turayibagezaho. Ngo nubwo dusoreje amakuru ahangaha ndi kwimotoraho ubugari, mwakoze cyane, ntacyo bidutwaye, twe abanyamakuru turabimenyereye. Iyo ari Do Music Empire mu misozi ya Hangabashi. Yacu bayaduheze mwana. Yo ni danger. None se gute? Hasi we nta n'imboga, turajya dutunga ku isosi, ariko nta n'undi si saba shise. Zara dusangire inyama. Njye ndaza ubura bumara. Ubu ndagerageza.